ava kandi twizeye cyane yuko biri buveho mu gihe gitoya izo nzira ni izihe no kujira muri Rwanda kujya muri FIFA izi nzira zemewe n'amategeko bundi zikurikira ubujurire bushobora gukorerwa muri Ferwafa kuko hari akanama gashinzwe ubujurire bwa bwibera muri Ferwafa kandi twizeye yuko ako kanama k'ubujurire kazaduha igisubizo igisubizo twizeye ko kizaba ari cyukuri ubona ari he mwarenganye Wavuga ngo Rayon Sports irengana he ni henshi kuharondora aka kanya biragoye ariko akarengane bimaze iminsi ni ibijyanye cyane cyane nuko tutahawe amahirwe yo kwitabira irushanwa ry'ubutwari tubuzwa kurikina impamvu tuvuga ko twabujijwe kurikina nuko abakinnyi bacu babujijwe gukina kandi mu by'ukuri nta mpamvu n'imwe yari ihari yo gutuma babibuzwa cyane ko no mu gihe cyashize mu gikombe cy'ubutwari mu irushanwa ry'ubutwari abakinnyi bari batarabona amalisansi ya Ferwafa abenshi bagiye bemerwa gukina ariko bigeze kuri inshuro kuko ari Rayon Sports yabyakaga cyangwa yabisabaga birangiye batabitwemereye niho dushingiye rero tuvuga yuko twarenganyijwe ariko noneho akumiro kabaye ku bihano twafatiwe nibwo bwa mbere ngiye nari mbonye umuntu ahanwa atahawe umwanya wo kwisobanura ngo ahabwe umwanya uhagije wo kwisobanura ku byo bamurega nibyo agiye gucirwaho urubanza so nabyo twabibonyemo nk'akarengane ndetse bino mu bimwe tuzashingiraho dusaba kwa kanama k'ubujurire ka dukemurira ibibazo ama president twabonye kuri Twitter yawe wanditseho message ivuga ko iyo abuyobora bagutakariza icyizere iza ushobora kuba wakwivura iriya message yandika ngo mushaka kumenyesha iki ariko message iri très clair iyo umuntu atishimiye ibiba ntiyishimiye agatakariza icyizere ubuyobozi abamuyobora igikurikiraho nyine ni nka biriya mwabonye kuri message message rero yarumvikanaga gusa icyiza gihari ni uko abantu bagumya kubiganiraho bakareba ibyo tuvuga ko turenganamo bakareba uburyo byakosorwa icyo nizera mfitiye gihamye ijana ku ijana uko igihugu cyacu ntawarenganiramo kuko dufite ubuyobozi bureba muri angle zose mu nguni zose ku buryo twizera yuko ako karengane kazakemuka vuba cyane perezida ariko Rayon Sports ni umunyamuryango umwe ariko Ferwafa igizwe n'abanyamuryango benshi kuki wumva ko Rayon Sports imwe mwasaba ko na Ferwafa ari bo bakwegura bo ubwo ni uburenganzira bwacu nk'abanyamuryango umunyamuryango ashobora gusaba yuko umuyobozi we yegura ibyo ni ibisanzwe kandi nubwo wenda twe twabivuze simpamya yuko atari benshi tubibona gutyo agusa aka kanya icyo nshyize imbere ntago ari ukwegura kwa Ferwafa cyangwa ikindi icyo dushyize imbere ni ukumva ijwi rya Rayon rikumvwa nk'abandi banyamuryango aho turengana bakabikosora ako karengane kagashira